Mwakaze nanone kuri Bansi Direct TV. Uno mwanya muze mumenyereye twagezeho ibiganiro bitandukanye. Ni kumwe nanjye Dorothée Uwimpuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeza gushima abantu mwese mukomeza kuduha inkunga, mudukorera share, abantu mukora subscribe, abantu mukora like, muduha comments. Rwose ni inkunga ikomeye muba muduhaye. Uyu munsi reka turebe n'ikindi cyigisho cyiza cyane bitewe n'ibibazo nkunda kugenda mbazwa nkora ubushakashatsi noneho nkagenda mbona ibintu byinshi bitangaje. Tugiye kurebera hamwe ibintu 13, impamvu 13 ugomba kujya ukoresha turmeric powder, ifu ya turmeric. Turmeric ni ubwoko bw'ikirungo cy'ikinyabijumba kimeze nka tangawizi. Rwose ukirebe nyuma gisa na tangawizi ariko mo imbere biratandukanye. Ni ikirungo rero cyagiye gihingwa cyane n'Ubuhinde noneho bukagikwiza ku isi yose. Uyu munsi rero natwe mu gihugu cyacu birimo, ndakeka ko no mu bihugu bitandukanye ku isi yose turmeric powder wayibona, ifu ya turmeric wayibona. Mu ndimi nyinshi bakunda kuyita curry powder cyangwa se kurkuma. Ubwo mu Cyesipanyol bakoresha kurkuma ariko mu Cyongereza bo bakoresha turmeric cyangwa se bagakoresha curry powder. Ubwo rero ngiye kubabwira ibyiza by'iyi curry powder. Ibintu 13 ugomba kumenya curry powder ibasha kugukemura mu buzima bwawe bwose bwa buri munsi. Bivuze ngo kuyikoresha buri munsi rwose ni ikintu cy'ingenzi mu buzima. Uko twavuze kuri cinnamon. Abantu mwabonye cinnamon rwose ibintu byinshi mu bushakashatsi nakoze imara. Uyu munsi noneho nzanye n'ikindi kirungo cyo mu biryo cyitwa turmeric. Turifashisha ibitabo nkunda gukoresha. Kitabo cya mbere ni cya Guide des aliments et de leur pouvoir curatif cyanditswe na Dr Georges Pamplona Roger muri volume ya mbere page 341. Nanone ndakoresha ikindi gitabo cya Guide des plantes médicinales cyanditswe na Dr Georges Pamplona Roger muri volume ya mbere nanone kuri page 450. Turifashisha nanone n'ikindi gitangazamakuru cya theturmeric.co cyo kwa 14 z'ukwa gatandatu 2021. Harimo rero ibintu 13 nabonye, impamvu 13 ubasha kwitaho ukaziha agaciro none ukagikoresha iyi turmeric. Impamvu ya mbere ubwo ndayishishikariza abagabo n'abagore mu bijyanye n'amabanga y'urugo. Uyu ni umuti ukomeye cyane mu bijyanye n'amabanga y'urugo. Ku bagabo n'abagore iki ngiki cyongera, iyo ukunda kuyikoresha yongera umusemburo wa testosterone, kandi murabizi neza yuko mu bijyanye n'amabanga y'urugo rwose umusemburo ni ngombwa mu bijyanye no kongera ubushake bwo gutera akabariro. Iyi turmeric rero ni umuti ukomeye cyane. Abantu mu bushakashatsi bwakozwe muri universite zimwe zo mu Buhinde byagaragaye neza yuko umugabo ukoresha turmeric yari afite ikibazo cyo gutera akabariro, mbese ngo n'ibyishimo igwa vuba, cyangwa se icyo bise erectile dysfunction, mbese ko ataramba muri kiriya gikorwa. Ayikoresha mu gihe cy'amezi 3 buri munsi atangiye kubona impinduka mu buzima bwe. Naho rero ku mudamu utagira ubushake mu mabanga y'urugo, mbese bitameze neza, we ni hagati y'ibyumweru 4 n'ibyumweru 8, ubwo ngubwo ni hagati y'ukwezi kumwe n'amezi 2 aba yatangiye kubona impinduka. Ubushakashatsi rero bwakozwe, niyo mpamvu kino kirungo buriya mu Bahinde kiri ku isonga mu biryo bateka, kiba kirimo buri munsi. Ubwo rero ndabashishikariza rero badamu bagabo kugira ngo kino kirungo mujye mugikoresha kenshi gashoboka. Nanone ikindi kintu gituma ubasha gukoresha iyi turmeric, ifite ibintu byinshi by'ingenzi. Mu bintu byinshi by'ingenzi rero ifite nanone igira vitamine ya C, ikagira vitamine ya B6. Twabonye ko nabyo ari ibintu by'ingenzi mu bijyanye n'amabanga y'urugo. Ikagira nanone umunyu wa manganese, umunyu wa fer, potassium ndetse na fibre. Ibi byose rero cyane biriya nabanjije haruguru, potassium, fer, manganese, vitamine C na vitamine B6, twabonye yuko rwose bikora umurimo mu bijyanye n'amabanga y'urugo. Cyane B6 ibasha gutuma hakorwa iriya nitric oxide ituma imitsi ifunguka rwose igakwiza amaraso vuba mu myanya y'ibanga, noneho umuntu akagira ubushake bwo gutera akabariro, ndetse noneho n'umugabo akabasha no gutinda. Noneho nanone ikindi kuri feri
irakoreshwa cyane mu kugira ngo amaraso abe menshi. Ubwo rero turmeric rwose ndayibashishikarije kugira ngo mujye muyikoresha. Ikindi none kuko ifite fibre nyinshi irakenewe kugira ngo umuntu agabanye ibiro. Fibre rero yuko uyikoresha wumva urahaze cyane nyine, noneho rero bigatuma urya ibiryo bikeya, noneho mu bijyanye no kugabanya ibiro ukagenda ugira gute bigabanuka mu buryo rwose ubasha gukorwa nk'ubufindo. Iyi rero ndayikoreshe mu bijyanye no kugabanya ibiro, kandi ngenda mbibona ko mu biro nari mfite kera ubu mbese hari ibintu bigenda bigabanuka. Niyo mpamvu nshuti yanjye nawe ufite ikibazo cy'ibiro byinshi cyane ugomba gukoresha turmeric. Igikurikiyeho cya gatatu, irinda uruhu gusaza. Ibi byose vitamini C n'imyunyu twabonye, ibi byose bituma umuntu adasaza. Turmeric nayo rero ituma umuntu adasaza. Nanone ikindi cya kane, irinda kanseri ya pancreas niba ari urwagashya, ndetse na kanseri ya prostate ku bagabo. Nibuke neza yuko prostate ariyo ikora ariya matembabuzi, arimwe akenewe kugira ngo umugabo atere akabariro. Ubwo rero iyo ukunda gukoresha iyi ngiyi irwanya iyo kanseri rwose, urinda usaza rwose umeze neza. Nanone ikindi ifite ubushobozi bwo kurinda utuntu tw'utubyimba mu mubiri, ikabasha kuba ikura imyanda mu mubiri, ituma amaserire y'umubiri adapfa, mbese kugira ngo udasaza. Irinda amamikrobe yinjira mu mubiri agatera indwara, kandi n'indwara zo ku ruhu zose. Izo propriete zose rero ifite nizo zituma bino bintu byose ko ari 13 bikoreka. Ikindi gikurikiyeho nanone, ituma umuntu agira mood nziza. Ukoresha turmeric rwose ibintu by'imishiha biterwa n'ama stress, ibintu nk'ibyo ngibyo abagabo bakunda gukora akazi k'ingufu cyane mukagira stress, buriya no mu mabanga ariko ntibikunda ufite stress. Turmeric rero ni umuti ukomeye cyane, ngira ngo mbakumbuze kandi mbashishikarize gukoresha. Ifasha n'ubwonko nanone kuba butuje. Iyo utuje rero ibintu byose ubikora neza, ari akazi gasanzwe, ari no mu mabanga ariko ibintu byose ubikora neza. Igikurikiyeho nanone, ivura uburibwe bwo mu ngingo. Koresha turmeric nanone, murabizi abantu bafite imyaka yo hejuru, mu ngingo hakunda kubera ko y'amazi atuma ingingo zigenda zinyereraho, aba arimo kugenda ashira. Turmeric rero irabirwanya cyane. Igikurikiyeho nanone, ituma umuntu abasha gukira ibisebe mu buryo bwihuse. Urumva ukunda gukoresha turmeric, ibisebe ahantu hose birakamuka rwose bigakira vuba. Niyo mpamvu rero turmeric ari ingenzi cyane. Yaba ari ku ruhu inyuma uyishyizeho ukabasha gushyiraho turmeric wenda yivanze n'ikakarubamba se, cyangwa se n'andi mavuta ya olive n'ikindi kintu bibasha gufasha, ubasha gushyiraho hariya, noneho bigafasha mu kuvura ibisebe. Wavanzemo wenda nanone n'amazi ya tangawizi, bibasha kukuvura igisebe mu buryo bwihuse. Ikindi nanone ibasha gufasha indwara zo mu mihogo. Abantu barwara imihogo igafatana rwose, cyane cyane abantu mu bukonje. Iyo ubukonje bwaje mu gibano ko abantu benshi babasha gufatana mu mihogo. Turmeric rero ni umuti ukomeye cyane, ibasha kugufasha ukarinda izo ndwara, amamikrobe yinjiramo akagutera ibicurane, cyangwa se no mu mihogo hagafatana rwose. Turmeric ni umuti ukomeye cyane. Igikurikiyeho nanone, yongera ubudahangarwa bw'umubiri. Buriya izi ndwara nyinshi abantu bazirwara bitewe nuko systeme immunitaire yayo ibidakora. Ubwo rero ukunda gukoresha iyi turmeric, uba ufite rwose abasirikare bakora neza, umubiri wawe ukora neza, ubudahangarwa ari bwose. Ikindi kintu gikurikiyeho nanone, ituma umusatsi ukura neza. Ubasha gukora mask ya turmeric, wenda n'andi mavuta wifuza, ugakora mask mu musatsi wawe ugakomera, ntupfuke kandi ntucikagurike. Ubasha rero noneho no gukunda kuyinywa ubwabyo, umusatsi ubasha gukura neza biturutse mu imbere muri wowe. Igikurikiyeho nanone, ibasha kukuvura ya mishwituro iza ku ruhu. Hari n'ibiriya bintu bimeze nk'ibyitwa n'amahumane, ushobora uyinywa cyangwa se uyikora mask ukayisiga. Ugakunda gukora mask ya turmeric ku ruhu rwawe, bituma ari amahumane, biriya bintu tubona ngo ni amahumane, ari uruhu ruba rwangiritse nyine, utuntu tw'udushwitaguro tuza ku ruhu tuvaho. Ubwo rero nanone ikabasha gutuma uruhu nanone rudasaza, nk'uko twari twabibonye kudasaza. Urumva rero ufite uruhu rwiza rudafite biriya bintu by'imishwitura, nanone ugaragara neza. Igikurikiyeho nanone aricyo cya 13, aricyo cya nyuma, ituma amenyo aba umweru. Gukunda gukoresha turmeric uyinywa
rwose ni nziza, amenyo yawe agenda aba umweru. cyangwa se mo kimwe ugafata uburoso bwawe ukabukoza mu mavuta wenda ya olive cyangwa se y'ibihwagari, wagize ukanyanyizaho ka turmeric, noneho ukibrosa iminota 3 buri munsi, rwose mu gihe cy'ukwezi kumwe abiri, amenyo yawe yatangiye guhindura ibara, ubona ko ufite amenyo meza y'umweru. ubwo rero ibi nibyo nabasha kubona turmeric ibasha kumarira umubiri w'umuntu. buriya rero ibintu byinshi dufite bituzengurutse biba ari umuti ukomeye cyane. urabona rero iyi turmeric iba ari ibara ry'umuhondo nk'uku nguku, ikora ibintu byinshi, muzabicunga no mu Bahinde igihe cyose bakoresha turmeric. niyo mpamvu rero nshuti yanjye nawe nyigukumbuje ubasha gukoresha turmeric. wambaye uti se turmeric wayikoresha gute? ubasha gufata igikombe, noneho rero ugashyiramo akapudre gakeya, bavuga amagaramo 3, ariko ngiye nkunda gukoresha agace k'akayiko gatoya, kangana nka gutya gatoya, igice cy'akayiko gatoya, noneho nkashyira mu gikombe. namara gushyira mu gikombe, noneho rero nkagira gute, ngasukamo amazi yabize. agace k'akayiko ku mazi yabize, narangiza gashyiramo ubuki. ntabwo njya nkoresha isukari, nkunda gukoresha ubuki, iyo ntabufite nyine mbinywera aho ngaho. ubwo ushyiramo ubuki bukoze uko ubyumva, ariko nanone mu mwanya w'ubuki wenda bukwera ukuntu buba bunahenze, ubasha gukoresha iki, ya sukari y'abanyadiyabete. ushobora gukoresha isukari ya beterave abanyadiyabete bakoresha, cyangwa se n'iy'ibisheke, nayo iba ari nziza, ubasha kuyikoresha igasimbura buno buki. ubwo rero ubashe kujya ubinywa gutya birimo akuki, rwose bikoresheje igihe kinini cyane rwose. noneho akenshi nyine ubu nuko nje kubyigisha kugira ngo mubone nyine kubasha no kubinywera aho ngaho, ariko ubusanzwe nkunda kubikoresha nashyizemo na cinnamon. mbese mfata agace ka cinnamon, k'akayiko ka cinnamon, noneho n'agace ka turmeric, nkabivanga nkabikoresha mu gitondo ndetse na nimugoroba mbere yo kuryama. umva urasinzira rwose nk'akabebe, mbese nyine nta stress n'ubwo waba wakoze imirimo imeze gute. ibi bintu mbikoze iminsi rwose numva nguwe neza, ibiro birimo biragabanuka, uruhu rwanjye rukamera neza, mbese ibintu ni mabi. ubwo rero hirya y'ibi navuze rero, bariya abantu mwese, abadamu batagira ubushake mu banga y'urugo, abagabo rwose mudatinda, umva dore turmeric rwose n'umuti wanyu. reka mbumbire ukuntu kameze neza rwose. habaho turmeric z'amoko abiri, harimo iryana nka tangawize n'indi itaryana. ngewe iyi mfite ntabwo iryana, biba bitewe n'ahantu yahinzwe. ubwo rero wowe ahantu wabasha kubona, wabasha gukoresha iyo wabona zose ni turmeric, zose zibasha kuba zifite umumaro. mbese rwose kamanuka neza mu mwanya wo kujya gukoresha bya bintu bica cyane. ubu urumva ni ikinyobwa wabasha kunywa na mbere y'amabanga y'urugo nimugoroba, mbese ukabikora igihe kinini. ufite ikibazo abikora mu gihe cy'amezi 2 ku bagore n'3 ku bagabo. hari impinduka iba yatangiye. buri ibintu byose rero ntabwo ari ikintu ukora munsi umwe kugira ngo kibe gikukijije, ahubwo ugikora igihe kirekire. ubu bintu byose njya mbaha hano ni ibintu ugomba gukora ubuzima bwawe bwose, utavuga ngo ni nko kwa kundi ujya kwa muganga bati tuguhaye ibinini by'iminsi 7. ibiryo rero ni ukubirya kenshi gashoboka kugira ngo bikore umurimo wabyo. niyo mpamvu nkunda gukoresha ibiryo umwanya wo kujya kwivuza kwa muganga nonda y'umurongo, nimo gutana umwanya. igihe cyose nkunda gukoresha bino bintu bikandinda kurwara. ubwo rero nimbabwira ngo sijya ndwara ntabwo mushaka kubyemera. nkunda kurwara za sinusite iyo niyitayeho hari ibintu narekuye, kuko akenshi nywa nk'ibitunguru bibisi n'amakapsine kubikoresha bimvura sinusite rwose igashira burundu. ubwo rero iyo maze igihe narirase nyine numva nguwe neza nkabireka, iyo bigarutse gato ntangiye kumva binshima mu mazuru ndongera nkayikoresha. ubu rero babwiye ngo maze iminsi no mu myanya y'ubuhumekero rwose nguwe neza bitewe n'ibintu byose ngenda nshyiramo, ayizi za cinnamon n'izi za turmeric byose ntabwo mushobora kubyumva. ubwo rero nshuti yanjye kwirinda biruta kwivuza. ndagushishikarije kugira ngo ukoreshe iki, turmeric. karashyushye
ubwo rero reka ndekere ahangaha dusoze ino video, namwe mugende mujye kubikora rwose. Ibintu byose ngenda mbabwira, uko urushaho kubikoresha niko umubiri wawe urushaho kubyakira ukishima, noneho ugakora ibyo ugomba gukora. Ubwo nshuti yanjye, kwirinda biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu ushobora kumbwira ntavuze wenda waba uzi kuri turmeric? Nyandikira muri comments. Niba uri mushya kuri channel, kora like, ukomeze gukora subscribe cyangwa se s'abonner, ndetse ukomeze gukora share kugira ngo bino byigisho bigere ku bantu benshi. Igice kwa namwe nakumwe nanjye Dorothée Uwimpuhwe, naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.